Guys, ubu turongeye turagarutse, tugarukanye noneho undi mukino, amandazi 24 papa, amandazi 24, amandazi 24. Ni amapaki ane, buri paki ifite amandazi atandatu. Ubwo nawe urahita umenya agarimo. Abafana barayazi. Oya. Uyu mujama nave hano, umwana ni we. Sibyo uvuze? Yavuze ngo uratsinze, amandazi garaba gasigaye haribwa n'uwatsinze nyuma nyine. Nubwo yayatase. Nubwo yayatwara akayajyanira. Nanjye Kamanzi c'amashashi mwana. Muyace naribyo. Ko ndi umugande man, ndi umugande. Oya, natwe kujya wifunga urayamara mbere n'amarushanwa, urayamara mbere, ubwo nyine watsinda ziriya note ziri hariya. Kamwe nayo uzanegere ibyo. Turubi umunani. Ushaka gupfa. Wipampye ishashi ntagira kubangamira. Rimwe. Bayambaye muri ariko. Mbo agutangira neza mwana. Uyo kuvuga murabyemera. Mumbwire mwese namwiteguye. Ni no ushaka umuntu yatangira. Rimwe, kabiri, gatatu, dutangire. Ariko uyu mujama aratanga hafi kurimara mu kanwa. Aya, aha baramutwaye. Iki kibazo kuba kibyariye muri Kongo ariko. Abo kuva kera no mu bukwe yari igisa Gusenga. Ntabahaga ibyo bamuhaye mu bukwe ntabwo byamuhagishije. Nanjye yamaze ubu yabuze ibizi. Najya video nyuzemo. Uzakugurisha. Bakiyambere arabibaza. Uyu nakoraga mugabo amasambu. Watamiye nisonzeye. Amandazi nubwo wagira ntabwo wayamara. Ibintu Yatanze igipaki. mu kanya. Mama abazaniye amazi. Musigaye amazi gasize. Amazi gasize. Hakora amasakaho. Ukoza mu mazi ntabwo byemewe. Ibyo ni ibimureba rwose. Ntabwo byemewe. Nata ni akazi kawe. Ndabisha amazi. Uzongeye kuyagira amazi ndatageze. Reka kuyabuza ibizi. Ikene nzabarusha koko mwa. Umwana w'umusirikare uriya. Kiswe. Tuye nakere kutuye ibya mbere. Ndi umugande. Mwereka abareka. Tamira. Hano twakoresheje biki? Nuko aba amazi rero mushyiramo. Ishi. Abo umumenye ko ari ibikosi bibiri wababyiye. Bikora neza. Ni amateka se y'ibikozi garahari. Ibikosi bingana? Bibiri. Aba amazi gashyirana na. Mushyiremo ikosi nyine. Mwebwe mujye mwitonda. Mube harageze n'aho mubyutse. Aranamara. Uri kwa mugabo. Arangije kamwe. Wowe ntabwo ari mara. Wowe manu wabayize. Aho niyo urayajya nyuma. Amandazi 28. Gara yose niyo urayajya. Ubwo ni amandazi ubwo 48 8. 48 abantu babiri. Umuntu yayereye 50. Iramureba iryama mu. Bareka batumve. Wabutamira vuba. Ujyaga ujyaga rimwe mu cyumweru wamugabo Uri profit, uri profit. Wayisonzeye, rero gamunaniye. Mwene kabareka. Abasore kuri penalty. Ayo ni umuganduye. Uratsinda niyo. Ajya kuri atatu asigaje amandazi atatu. Bijya bicocora buriya twabira nyuma. Baragutanga. Ntabwo wajyaga cyane ntabwo babuta. Habasiranye mu kocha abiri. Umuganda. Niba ari gutsikanga mu Urashimye. Uyi ariko we yisonzeye. Mbarira agasigaye. Oya natuko kubarira wewe duke. Ikinyonyi. Wowe Tamira. Rwose numutanga gara rwose leta yacu. Urayatwara uyajyana iwawe. Kuyatamaza Ntabwo. Ari ifite inzara. Yamukowe rimwe gusubiraga gushyashya. Umukobwa rimwe habwa gusubiraga gushyashya. Bibiri. Urayamara mbere. Uramara mbere Uramara mbere yite yifatira. Atafutana gara gasigaye. Ngira ngo uhite yora bino birindazi tubiri. Dukomeze. Baro byakura. Yari amaparato atandatu. Rero ashaka udufaranga nushaka ukenyereye. Kugura amabodaboda. Aya mateka mwana. Ntabwo nicaye imbaraga. Iwawe uhera amazi cyangwa dusubize. Rebe nibura duha amandazi. Ariko bazanaga amazi yanjye ya kabiri. 7 mwasukire na hafi. Wakisha ari hafi. Igihe cyaguye no gukira. Muzapfira hano koko. Abagabo we. Babibategeye. Babibategeye. Mubi cyane. Ubu ku biryo ntiyagisiniye. Siniya. Waba wakishe. Ndo wanyu. Kugira ngo Umwana umugandisha. Niba ariko bayisonzeye. Tuyera akora kamupaka mwana. Tuyera. Karagashaki nakaha. Kamwe mu mazi. Umwe acyari mu gasimba, undi akajya kunyerera, undi ari ku cyuma. Kamupaka. Oya, reka tubifate. Abageze mu muko kandi baragera mu nkengero. Buri kwezi. Kandi nka Arashyiramo vitesi agereyo nawe ahubwo aramutanga ntitutareba. Ntabwo yakoya. Andi namugabo ari kuri sipiro umwe akaba ari kuri bogiseri. Nawe se ubwo urukumva bagererayo. Kereka tuyi, kereka ari kurya. Wabona ugiye kuyatsinda. Wabona ugiye kuyatsinda. Icyo wakisha sore. Parasitike. Wagira ikintu kiri kwimukurura. Tekinika bro. Kamwe. Warabatumye hari bagira. Mane ibyo bintu muzaze murabyishyiramo, ibi bintu ntabwo ari ibyanyu mani. Muzaze murabyarira ba nyiraho. Shira kuri rimwe birasaba, ariko kugira ngo uyimanure ntangire ngo gukoresha vuba. Tube yashinyitse. Me wakishe. N'amafaranga ntushobora kuyabika. Afata. Oya, noneho uyu mujyi agiye kurangiza ahita yongera afate nka hariya. Oya, biraba Nabwo araba nashaka yacyura, nashaka y'amagana. Ese uyu mujyi arahaze wa mugabo. Mwakubita ibirawundi urebe. Yamuzi ngo uyu mukowe yarahaze. Uhite wifatirana hariya rata muri vigamo wanyu. Arahita yafata nyine, ahita yafata n'amafaranga. Vete ngewe uransetsaga. Ubu se tuyuzi Niko bamubwiye. Agiye kuvana, agiye gukora amasanduku. Tiwe yemeye. Kirahaguruka reba ko Wemeye. reba ku ruhande ntabwo. Wekihambire. Yifatira. Avutarukamo. Ashiramo kamwe. Wekihambire. Ikibamo kamwe burajya. Wikiyambira mani wemeye. Yahagurukire. Fata amafaranga sha. Byarangiye. Fata amafaranga, ufate niyo migati. Yego ngaho abafana bari. Abafana. Kubibi sana vanje wakuhaye macho hapo. Umva man, heza. Umva sina mu. Umva man.